Mu gitondo n'imineke yahiye. Umunsi nakubwiye ntiwabyutse gusa neza. No ihute, agiye kuzana imineke, agiye kuzana imineke. Ubwo yakijyanye aho imineke ngiyi. Yewe, bite? Ninde uhamagaye? Yewe, nuko imineke tuvuye kuyizana. Enda wana, umuneke wawe nguwo. Sawa, nawufashe kare. Inyamaswa irabyuka igabana umugabo umuneke we n'abana bawe n'uwawe. Nuko we jardin yanjye sinkunda uyikandagiramo. Fata umuneke aho, ni sawa, turikomereza. Niwe watumye yose iza. Fatira aho ngaho, ngayo ngo iryoshye ite? Imineke hano yabyutse kuryoha. Mufate imineke. Yarabyuka atanga imineke ahantu hose, kuri buri nyamaswa ni umuneke, kuri buri nyamaswa ni umuneke, aho buri muntu wese ni umuneke. Nanjye ubwo ngiye kurya iyanjye, hasigaye umutumba. Ngo iki? There's none left for me. Nta n'umwe wanjye usigaye. Ngo iki? What was that? Icyo cyari iki? Talking? Ndavuga. Ndavuga, nshobora kuvuga. Words? Gute se? Ndamaye amagambo. Yaratunguwe, ibyutse ivuga ni ikira. Ouch. Ndababaye. What? Icyo ariko? Ouch. Kubabara hari ubundi. Ibi ni ibiki? A word. Hasi aya magambo arimo aravera. This is a word. Aya ni amagambo. Okay. Hari gusa ibiki? Ndavuga we. You talk. Uzi ko ndimo ndavuga we? Amazing. Nshoboye kuvuga we, ni agatangaza. Word. Amagambo. Amazing. Izi ni iki? Amazing. Ni